umuntu yabirwanya tereri aha nibyo navugaga yubonye umuntu watemye abana w'abantu akagaruka bakavuga ati ni bamucirira ubanza ariko bamukomokaho basubire mu byabo ibyo bikozwe iyo bikozwe abantu niwe wa wundi eminante wari umugore wanje ukagira imana akunga narakoze ibyaha bakavuga ati koko aha ni ibyo yakoze ariko abana banjye ntibazire yewe kuko agucama ubutabera ari gatozi we bakamusubiza mu byanjye yumva ntabwo agumana kurwara ikirungurira nk'icyo yajya kurwara iyo bigize ayo bikarangira genda bafasha gutanga ingiro RPF yeza kuba nk'abandi bose yari kuvuga ati ubundi tumaze imyaka irenga 30 turi mu buhungiro nta gihugu tugira iki ni cyacu so dore icyo bakoze bahimbye RDF Rwanda Defense Forces bafata abahoze mu gisirikare cya kera bafata abangaba bafite agahinda ko kuba mu mahanga imyaka myinshi barenje barateranye nyamuneka n'ibyari byoroshye gufata abantu bamwe bagifite urwikekwe bibaza ngo ariko uyu muntu ntere isasu baranarwanye yarangiciye ni ikintu gikomeye tubona Côte d'Ivoire simbizi sinza amateka ya kiriya gihugu cyane ariko Côte d'Ivoire ifite isomo rikomeye cyane kwiye kubigira ku Rwanda yego ibyo bintu muvuze nibyo ariko ntimubona ko hashoboka kuvuga ko ngiyewe natsinze reba ibyo kugeneye ngo ushyize mu gisirikare usubiye mu ishuri ibyo nibyo nguhaye ariko genda wicare uceceke icyo kibazo umuntu yagikemura ariko umuntu si yaguhaye yakugaruye muri gahunda wenda utaruna bikwiye tujye tuvugisha ukuri bitewe wenda n'amakosa nibyo hari ibyo budakwiye hari ikintu kitwa merite hari igihe ubudakwiye iki wakanahejwe mu muryango w'abanyarwanda se nihabamo no guca umuntu yamo no guha umuntu akato wenda bikagira ariko icyo warutubwiye nuko mu byukuri icyo kintu cyarakozwe sibyo cyo ariko ntago bihagije umuntu umugaruye muri gahunda ariko ari ikintu ugomba kongera mizindi imbaraga ntumugenera gusa ahubwo umugira partie integrante ya gahunda uri arimo ukamuha espace humu buzubwinyagamburi se wakwima umuntu ijambo ibitekerezo bikazapfukirana muri nubunda kongera gasubira muri cya kibazo icyo gihe umuharugari mugasangira byose mugafatanyiriza hamwe ufite radio ukoramo umuntu watsinzwe ku rugamba kera umuha ijambo iyo dukora ibiganiro kandi umuntu watsinzwe ku rugamba ararisaba ntitubaze tumenye ko narisaba iba yari saba ariko ribari irihe ribari irihe ntabwo ari ryo kongera kubyutsa urugamba ariko iyo mujyi inama iyo aje kuvuga ati nagize amakosa atagira uko angana atagira urugero atamezanye akabibwira abanyarwanda ati ibyo nakoze ntibikabe ntibizongere ntabwo ashaka gusiga uwo murage ni bituma agiye kuvuga uramuha ijambo ariko kumuha ijambo risubira kuri RTL akongera akavuga ati nk'uko byaramwe n'imucyazi mipanga hanyuma ntizongere urimuha mu murongo mushya wubaka kandi ugomba kuri muha nk'umuntu mugiye gutahiriza umugozi muganwa yakomeje gushaka gufata ijambo ibyo gutanga ijambo byo nduva igihe ubu ngubu atangazamo gucanga amaradiyo atanga ijambo muri rusange buri bose kuri bose buri muntu wese uvuga yubahiriza amategeko atakandamije abandi ijambo ararifite adateranya rubanda adateranya rubanda igihe cyose yubaka ubundi nduva no muri ko tuduvware nabwo wavuga umuntu kubera amateka ye adafite icyo avuga aragifite kubera ko aracyari umwene gihugu kandi azakibamo Bernard ntacyo nageze mvuga kuri iki kibazo ariko kiroroshye kandi abantu bose bumvise ko bagiye bahuza baravuga ngo ubutegetsi bubi burasenya ntibwubaka ndacyakunda gukoresha ijambo ubutegetsi nkongeraho ubwiza aribwo bita ubuyobozi ibyabaye mu Rwanda igituma dushobora kubera urugero abandi ni ubutegetsi bwiza dufite ni ibintu bigoye gutsinda ntiwiganze uwo watsinze birakomeye nibyo mu Rwanda twakoze nta kumwicara hejuru ngo ubu ugira gute n'ubwande bya bintu by'abantu ntabyo twakoze umuntu umugaba w'ingabo yaratsinze amaze gutsinda kandi byari bisanzwe mu Rwanda abaruhumuriza iyo umuntu wayatsinzwe ntumuhumurize arahabuka agakuka umutima agahunga undi urakuhumuriza dore icyo twapfaga ukakimwumvisha garuka
uravuga ko kamusomera yavangiri umwana w'ikirara ubushake bwa politiki nibyo numva urahari cyo Côte d'Ivoire yari keneye ibyo bibazo nibwo tugendera cyo Côte d'Ivoire yatwigiraho nta kwibeshya ngo bazahamagara mu France abo bafashe nibo baha amafaranga bo yabahari ko bwibabwira ngo nimugire muri abana nibo bicara batahani wacu umunsi umunyarwanda tumvise ko ndari umunyarwanda umunsi umunyarwanda tongiye kwitundi inzoka abatwitaga inzoka kubuhari tukabyita ibindi bikoko nk'imbwebwe ntawo twabatuje Bernard avuze ikintu cyiza ngira ngo gatoya rihije mu nyirango yewe ushaka kumubwire kuko abakobwa n'inyampinga ibyo ari byose reka nkwibutse musubiza gato mu mpembero umunyarwanda arabivuze Bernard bararwanaga bagatsinda umuntu yagusha undi akamufata inkota hejuru atahaniye ndatahani hano wahagukura ati yabangarase akamuhereza kuko akamuzamura icyo gihe washobora no kujya imbere ye akakujya mu bitugu nta gutera icumu warangije wamukijije icyo ni ikintu gikomeye abadage kuri genocide y'abayahudi irangira bavuga ko bamaze imyaka 10 bareba hasi badatinyuka kureba umuntu mu maso nuko uvuga ko wakoze ishyano nk'iryo ngiryo yari akwiye no gukora isoni gukorwa n'isoni kuko ugira isoni n'uwagize nabi yewe ntabwo mbona igituma nagira isoni nagira nabi ariko noneho ugirageje kumukura muri za soni ntumwitemurekere isoni yego ukazimukuramo ariko cyane cyane ugakura amabe wewe wabikoze agahanwa kuko kudahana biragatsindwa yego icyo nshima rero nuko abantu bamaze kwemera ko ndeka mpine gatoya nuko ibihe bikomeye cyane u Rwanda rwanyuzemo bitangiye kubera isomo isi yose no muri Côte d'Ivoire bamaze kohereza abantu gatatu hano n'abandi bazaza yewe na ministre wabo w'intebe yaze ahagatiwe n'abantu batagira uko bangana baje kureba uko abanyarwanda babyikuyemo niyo ni intambwe amategeko arahari twabivuze hano mu Rwanda na Côte d'Ivoire ishobora kureberaho ariko se koko mu giturage ba abantu basa naho bahanganye babanye bate boroherezwa bate kugira ngo bongere begerane uravuga ino cyangwa muri Côte d'Ivoire duhere kuri inanga inangaha twamaze kugira kugira umutware uberenga bibira kabyara kugira no mu kagari no ku mudugudu nta gikorwa kitamenyekana ntibibuza ko abantu bajya bica abantu mu makimbirane y'imiryango ariko ntabwo bagifa nka kera bizize ubwoko kereka ibyago byabaye bitewe n'uwasaze akaza akavuga ati ubu rero bahageze binyuze mu yihe nzira inzira ndende cyane ni nka yayindi ijyana inzoka mu mwobo ikintu cya mbere abanyarwanda bakoze kugira ngo babigereho iyo ubona tuva indi imwe twagira amakimbirane njye nkajya kwitabaza umuntu uturuka ahandi tutagira icyo duhuriyeho akaza ngo nagutabare anyice byapfuye niko abambere bagendaga bose iyo objective mudashobora kwerekana urwango rwacu aho ruhuriye n'icyagomba kunyica ngo kimvaneho ari gukabikora kandi wifashishije umufaransa umubirigi undi wese uturutse hanze ntunatabaze mukuru wacu cyangwa data wacu ngo azaduhuze igihe bizagenda bityo bwose amakimbirane azahoraho n'inzangano n'impfu zizahoraho mu Rwanda nyuma ya genocide twahisemo inzira y'ubwiyunge abanyarwanda baricara baravuga bati byanga byakunda nitwe twiciye abavandimwe bacu ni natwe dufite uruhare mu gusana igihugu cyacu reka dushyireho National Unity and Reconciliation Commission yego yakoze akazi katoroshye twongere dushyireho gacaca kuko ntabwo tuzaba mu gihugu kidahana tuzahana ariko tubabarire niturangiza twiyunge muri Côte d'Ivoire ejo bundi bashyizeho icyo bita Truth and Reconciliation Commission yenda gukora kimwe no mu Rwanda nuba ntazi neza uburyo iteye baratera intambwe nziza ikindi cya kabiri ndongera ndavuga nti twasanze hari ikibazo wabajije nuko ngira ngo hari tutabashije kugisubiza neza turavuga uravuga uti ese waho umuntu ibintu byose warenze ukamwima ijambo icyo ni ikintu ntakomeranywa nawe ko mu Rwanda kidakora buri tariki mu matariki ya nyuma y'umwaka buryo muri kwezi kwa 12 tugira icyo twita inama y'igihugu y'umushyikirano yego iyi nama ihuza umuturage kuva ku rwego rw'umudugudu udahagarariwe kugeza ku mukuru w'igihugu aho umuturage ahamagara perezida wa repubulika akamubaza aho ntigeze mbibona nabo nyako wa perezida wa repubulika wampaye inka ariko n'ubu ntiragera mu rugo rwanjye yaheze he ibyo ni rwa rubuga rwo gutanga ibitekerezo ni rwa rubuga rwo gusasa inzobe ni rwa rubuga rwo kugira ngo wowe muyobozi wanjye nkugire accountable nkubaze icyo nagushinze ibyo kugetse bwiza navuga kandi ntabwo sindemeranya ko niwe Karisa buretse uyu musore avuga
sindemeranya ko na faith cyane kumushikirana w'igihugu ko uzana abanyarwanda bose ngiye ndacyafite ikibazo ko niba umuturage ashobora no gutelefona ariko urebye ku rubuga rwa politiki bavuga ko hari abantu batanabiyumva bashobora kandi babiheze ata na muntu baheze ariko kubera ko bashyiriho urumva ngiye numva ari inama ikeneye kujya Bernard yasaga no giye gusubiza oya nagira ngo mushyikire ndabyera ngo de dufite abantu bose barwanya ibyo bintu twishimiye dufite abantu sinzi ukuntu nabitumenya ari nyangabirama ikiza tugezeho umenya barwara ikirungurira bakagenda ibara ryeraga bakarihindura abo barahari ariko nidukomeza uzike twavuga ko abantu nibo bikemurira si buryo ijambo gukemura ikibazo simbe kunda nibo bishakira ibisubizo ku bibazo bafite kuko iyo gikemuye kiratoha ariko kubera ko nanone ibi tubikora twubaka kandi tubwizanya ukuri ntekereza ko hari akajya kabura duteganya iyo mishyikirano inama abantu bagahagararira ariko nko mu gihe rimwe na rimwe cyo kugena politiki runaka cyo gushyiraho amategeko runaka ni byiza ko n'umuntu yifuza ngo no muri Cote d'Ivoire bazarebereho cyangwa nabyo babiteganya consultation kugera hasi kukigiye gukora ku mahame cyangwa ku murongo ngenderwaho kuri politiki runaka igiye gushyirwaho umuturage irajyana n'icyo wabajije cyo guha umuntu ijambo wamugenera wamushyiriraho umurongo mwiza wakora byiza wamwasosiya ngiyo good governance ariko ukajya uzirikana ko ku kintu gikomeye cy'amahame cy'amategeko cy'umurongo politiki runaka wo kugendera consultation igomba kujya igaruka noneho duse n'abagana ku kumwanzuro tugira inama noneho mu gihe habaye ibihe bigoye niye inama mwagenda kugira ngo muvuge muti ibi bihe bigoye bitatujyana kure ndahera ku Rwanda utarwanyije ubukene mu bantu ubukene buzahora ari imvano y'amakimbirane uko bigenda kose utarwanyije ubukene mu bantu abantu bazicana kuko ntabwo bazemera ko bamwe bararira abandi barayibusa none se iyi mirima baha abantu aba babyeyi bajyana muri za koperative aba bantu baha FPR manuka ikajya ku misozi igahami agabantu imirima abandi bafunzwe iyi nka gira inka mu Nyarwanda haraho Kagame yari yaraziziritse iyo yarahungiye hanyakazi zitura ngo aze kuzitanga kuki aba bantu bamubajije nta watanze izo nka n'ubu ngo tuvuge ko arwanyije ubwo bukene ku buryo bugaragara none umuntu umwana arakamirwa amashuri basigaye bayagabira abantu mu mashuri bakanywa amata kandi naho wanywa akakarahuri akangaka kuzi kuzuye inshyushyu kuzuye ikibuto akangaka umwerera ubaho icyo ni ikintu gikomeye cyane n'abandi nuko nibe kwiharira kakawu nibe kwiharira ikawa nibe gutekereza ngo imbehe ni yanjye nibi nibyanjye nibi nibyanjye iyo wabitekereje ikindi nacyo nibe gushaka guha umuntu bamugaburiye bamutamitse nibamuhe uburyo bwo kubyishakira kandi bamuhe urwo rubuga iyo ntumvise ndarangije numvise abantu bavuga hano ngo ntabwo inyagamburiro dufite ngo Rwanda ntabwo rutanga ubwo inyagamburiro ndemba ndyamye numva radio cyangwa se ariko barabivuga ariko abo bantu babashyira imbere ngo mbibwirire ijambo koko ntabwo bari rero n'abana babingingana ariko se nta kintu dukuye ku muravuga ko Rwanda rwagiye mu nzira nziza amategeko ariho uyigumyemo ni byiza cyane aho kuzuza ni hehe icyambere gushyiraho ubutabera ubutabera kandi bubereye bose ubutabera butareba uruhande rwa Gbagbo kuko yakoze amakosa ubutabera bureba neza Watara na Gbagbo bombi bakoze amakosa ese twabyitwaramo dute yego ikindi cyakabiri ari nacyo cyanyu duhuru ubuga abaturage waba uva mu majyaruguru waba uva mu majyepfo agira uruhare mu kwihitiramo ibimufitiye akamaro ibyo nibyo bidakorwa ahantu henshi cyane muri Afurika mu Rwanda twashoboye kubigeraho kuko dufite inteko z'abaturage zicara zikavuga ziti ariko muzukuri ya muhanda tuwukeneye reka twishyire hamwe dukusanye udufaranga niba tutubuze tugende dusaba akarere kadutere ingabo mu bitugu ariko tubigero bagira uruhare mu kugena igenamigambi rye mu buzima bwawe murakoze ubu rero ni wa mwanya wo kwanzura tugerageza gusubiza iki kibazo hakorwa iki kugira ngo impande zombi zongere kwiyumvamo umutekano ibihe bigoye ntibizongere kugaruka
Nyuma yo gusesengura amakimbirane yo muri Côte d'Ivoire turasanga hari ibintu bitatu bigomba gukorwa bishobora gukorwa kugira ngo abantu birinde umutekano muke uturuka ku bihe bigoye. Icya mbere kwihutira gushyiraho ubutabera burengera bose abantu bose bakumva ko bafashwe kimwe kandi bakiyumvamo umutekano. Icya kabiri guhura ubuga urundi ruhande rukagaragaza ibitekerezo byarwo cyakora buri ruhande rukirinda kugaruka ku byatuma abantu bongera kumva badafite umutekano. Icya gatatu kuba inyangamugayo ugahora wamagana ikibi aho kigaragaye hose. Nagira ngo nshimire abatumire b'ingiro ikwiye ya none ku bitekerezo batanze. Ndabashimira kuba mwiyemeje kutarebera nkaba nizeye ko muzaba muri kumwe natwe mu ngiro ikwiye y'ubutaha. Murakoze. Murakoze nawe. Mu ngiro ikwiye y'ubutaha Bishop Samuel Kayinamura Willy Rukundo Clarisse Nzabonimpa Dominique Nduhura Ibrahim Ndagijimana na Edouard Bamporiki bazaganira ku makimbirane yo muri Kenya. Nubwo hari wo guverinoma ihuriweho n'abari bahanganye haracyari impungenge z'uko imirongo y'ibitekerezo yabyaye imvururu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi ntawe yagiye. Amatora ateganyijwe se mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri abaturage ba Kenya n'abayobozi bakwitwara bate ngo birinde kongera kugwa mu mitekerereze itanya. Naho ubutaha mu ngiro ikwiye.